nasabitse se waruri kuyi ewa na nari ndi kuri Rayon Sport waruri kuri Rayon Sport komba nasaka murara ni gace kandi watashye Stade Rayon Sport yabitwaye neza urebye ku mukino wa mbere yitwaye neza ko yagerageje kwataka cyane ariko no by'umwihariko ku gice cya kabiri abakinnyi bashya wababonye gute ucyuye nimero wari wambaye nimero iyo niwe wakwemeje nimero cumi n'ebyiri yakwemeje hanyuma iyi match yanataga Stade Stade wo wayibonye gute iratwika kabisa biragaragara yuko yakira imikino yari yo yose kuko ntacyo wayinaga benshi ngo ko bayobye we ntabwo wayobye oya si ukwiyamira nayobye nikinjira byari bigoye cyane kuko wazenguruka aho ugasubiraho uturutse urakoze cyane hanyuma musaza we warushyigikiye ihe muri kamera nari ndi ku ruhande rwa PFC ariko tubuze gake kabisa ngo yotitsine walaye abareyo ko babahuje ikipe yabahushije cyane oya abakinnyi bacu baba pro twaguze b'abanyamahanga ntabwo bahari niyo mpamvu ariko next time tuzayitira kabisa hanyuma Stade Amahoro yo wayibonye ute Stade irarenze igihe hacanze ninjiriye ahantu nkasohokera handi byacanze kabisa irarenze iteye ubwoba kabisa ni iki cyagutunguye muri yo ikintu cyantunguye ni ukuntu ibintu byose byestaye kwamamaza ibintu byose brand zose n'iziburayi abasekirite biki byose iteye ubwoba kabisa ni iki wayivugaho ikintu nayivugaho rero Stade iri ku rwego rwo hejuru ni mpuzamahanga ibintu byageze ku rwego rwo hejuru tuzarya shoko ko biri kose tuzarya shoko kabisa ikindi kintu tutegereje cy'umusaza asatsane hanyuma umusaza ndakubona we n'icyifungo cyinshi cyane iyi Stade wayibonye ute izi kandi umwe PRS Stade rero nayibonye fureshi ako kantu bazakosoramo akajyanye n'inyinjirire bazakosore kabisa imyinjire yatugoye twageza hano saa tanu kwinjira ikibazo wageze hano saa tanu winjira mu ryari hano saa tanu winjira saa cyenda amanywa ya match y'abana yabanje nawe twarebye kabisa imyinjire bazayikosora ariko Stade ni nziza nubwo ndahari utuntu abonye nyine tutararangira ariko ni nziza kabisa umusaza yubaka sister watuvugishije ariko simbuka hanyuma musaza Stade wayibonye ute first of all reka dushime ibintu umusaza dukorera pe nuko Stade ni ubwa mbere ngizanga kuva bayivugurura byatunejeje ikindi kintu navuga kabisa iki cyagutunguye muri Stade Amahoro ikintu kintu cyane cyantunguye naherukagamo nko muri 2019 batayivugurura uburyo ingana size iki kintu cyantunguye none uburyo ku munsi wa mbere twajemo vibe yari ihari mana ubonaga ibintu byose cyane ikindi ni ku mukino tumaze kureba pe wawubonye ute rero umukino ibintu twari twiteze ntabwo yari twabonye bateze yuko waperereza kuri hejuru cyane gusa tubonye ikintu cy'idiferenti twari twiteze Rayon Sport twabonye mu gice cya mbere ntabwo yatangiye neza yatangiye ubona igira gute isa nk'ijagari cyangwa se ubona itari guhuza neza bitewe n'abakinnyi kumva ngo haruna aje nimugoroba yateye uyu munsi kumva abakinnyi bari bari wenda ugenyije na aperi yasaga nk'aho imaze imyitozo umuntu wa mbere wanshimishije uriya musore wari wamenye 2017 ntabwo nakurikiranye neza amazina ye niba ari rishaho bamwita rishari yakinaga muri muhazi yesi mushimimana rishari uriya musore perezida ashaka kuramusinyisha uriya musore yadushimishije yakinnye ibintu byiza cyane niwe wakomeje rishari yanyemeje cyane undi uriya musore fosi uriya mbere mbere byavuye i Burundi uriya musore nawe yakinnye ibintu byiza cyane ikindi uriya mupeti ugiye mu kanya asimbura Charles Barre yatinze kumushyiramo ariko ubonaga ko afite tushe yakinaga neza ikindi undi muntu wa mbere wamwumvetse ni umuzamu prestasiyo kabisa umuzamu arabaye wenda ahubwo tamaye nati nako nuza kadimu nati tona zabo wa kabiri uriya muzamu azakaba zabo wa mbere uriya muzayirwa yanyemeje umuzayirwa nimero 17 ndayishimiye ndumva ari abo ngabo ibindi wabonaga ko muri defense harimo ibibazo mitima abona ko akora amakosa menshi cyane mitima yakoraga amakosa menshi cyane ibindi wenda nk'uko Rayon Sport yakoraga imyitozo ikindi nibajijeho kuki umutoza jeremete atatoje wabonye ko rwaka korodere wari uri kuri benshi niwe arimo atoza ubwo rero nabyo mugomba kubidukurikirana nawe mugatuma tubaza niba azakomeza niba ibiganiro bitari gukunda tukamenya yuko azaza undi koca nabyo tukabyitega tukamenya yuko tuzabona impinduka next season asatsana umusaza ufite ubucambuzi buteye ubwoba kabisa hanyuma sisita ngo bimeze bityo nitwa Ujeneza Rizine Simono Saize PRF atansiyo kamana pati ibyanjye bose hanyuma se abareyo baracitse ahubwo ngo urabacitse oya twinjiye match twebwe igiye kurangira wakoreka imirambo ibereye hanze abantu bagiye kwa muganga bapfuye bashize winjiye nko ku munota wa kangaro usanze match igeze winjiye ku munota umva ni nk'inyongera ntabwo njye namenya ngo habaye ibiki ariko nakubeshye abareyo baracitse
ibyo bigize ndabanga na bajura ni mayibobo hanyuma se stade yo uyibonye ute stade ngiye no kangubwiza ukuri kagame nacyo nabona namubwiye nubwo nabasha kugera ahara aho arabyumva imana igimari umuhumugisha mushoboze mu kazi kakoro nacyo batakoze pe usibye twebwe nyine nk'abanyarwanda cyangwa abanyafrika tutaya twemera ngo dushime ariko muzepe ibyo aba yabikoze ndamushima njye nuko nagera nahana ari pe nyageze na kamera nkamubwira ati papa warakoze asante sana simo size sawa sawa ko abasa wewe niwabwira nako ubonye stade amahoro nyaruka nyaruka umusasa ngo bakwita ndese abagita kamanayo jackson inde kamanayo jackson kamanayo eh Izina kuri teye ubwoba. Ntabwo teye ubwoba. Kuzina nayo ni izina ryo mu bitabo. Abase kubaje bagomba. Neza. Kagame ahantu ari hose. Mu mwumbwirire ngo ngiye umusaza ndavuze ngo respect kuri kabisa. Yakoze ibintu bya danje. Menshi ko bayobye se we ntagakihuriyemo nako ku munsi wa mbere. Inkuru cyuye mu rugo. Abantu bo mu rugo urababwiriye mu rugo. Inkuru cyuye aka kanya. Nuko ukora abanye stade ngira amabwira ati nabonye ibirenze ko mwabitekerezaga nabonye ibintu byiza birenze n'ibyo ngiye natekerezaga ibyo abantu bambwiraga mbonye ibintu nyine birenze ubwenge bwanjye n'amaso yanjye ibintu ntigeze mbona n'ubwa mbere mu Rwanda twigize twakigikorwa nk'iki ntabwo nawe ngwa mu nyamunsi iriya yo mu ntara ntabwo nta hantu yashimaho kandi urabizi ko twese twagiye dusoma mu nyamakuru batubwira ko stade yabaye yaje mu ma stade icumi arenze muri Afurika ibyo ntaho wabirengaho kandi nawe urabizi aho kagame ari abanyarwanda bose respect ariko wowe ubutumwa rero irancitse ariko irabeshya ne iramucitse irancitse gutese kandi yagushije uburyo bwinshi oya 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 reba fakta zafatika zagaragaraga reba hariya ahantu kapiteni wacu bamujyamye bako imipira kiteraga ntabwo ariyo yateye niba naravuga nta mazi menshi narabaho ni godiyombi ntabwo nzi ariko twagiye tubura impamvu nyinshi zifatika kandi zari kuba zavuyemo igitego urakoze cyane kamanayo asante sana kabisa hanyuma ngabo rero abafana bagiye batandukanye batubwira uburyo bakiriye kwinjira muri stade amahoro ku nshuro ya mbere uko bayibonye ndetse n'ibindi byose byagiye bikurikiraho gumana natwe giye sport amakuru ibiganiro ndetse n'ibindi byose ni kuri igihe akadomo.com ndetse no kuri YouTube channel yacu giye sport iyo byo byose niho muraza kubisanga n'izindi video zose kuva iki gikorwa uko cyatangiye n'uko ngo kidisoje reka twe tuzasubira utaha ciao ciao